Yes, reka mbasuhuze mbifurize byiza abakurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Reka nizere ko umeze neza cyane, ariko nawe unutameze neza ku mpamvu z'ubuzima, ihangane. Niyo si twiberamo kuri screen zacu, nuri tujye kumwe na Setora, turi kumwe n'undi muntu tugiye kuganira hano wifuje ko tuganira akatubwira bimwe nyine mu byo munaza kumva, ariko atagaragara ku mpamvu n'ubundi nyinshi tutabwira. Setora, tugwaye ikaze nanone. Urakoze cyane kunyakira none kuri kamera za Baraka TV. Reka nanjye nsuhuze rero n'abakunzi b'i Baraka TV, mbabwirira nti mukomere kandi mujye mukomeza kunyaboneka gukora share, like ndetse na comment. Ku comment nizo ziba zitwereka ko icyo twasesenguye hari aho cyagiriye akamaro. Kuza dutakaza umwanya tugakora ibintu bigira akamaro ntacyo byaba bimaze. Kandi iyo dukora ibiganiro nk'ibi, dusesengura ibiganiro nk'ibi, tuba dutunga n'agatoki. Hari abo tuba dutungira agatoki ko bakurikirana ibitagenda bikaza kugenda neza. Aha rero niyo mpamvu nari ngarutse kugira ngo icyo tugiye gusesengura uyu munsi ni inyandiko ubusize kuri Baraka TV. Narababwiye ngo nzabazanira ikiganiro kijyanye n'imikorere y'abahesha b'inkiko b'umwuga, mbere ku buryo inyungu zabo bazishyira imbere gusumbya inyungu z'umuturage. Iyo atariye abantu babiri, iyo atariye impande ebyiri, arya rumwe ariko akarurya akarunywa akumva agakuramo za mpande ebyiri yari kurya ni cyane arakojonjora neza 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 neza. Ni nabyo ngiye kubereka mu kanya, hanyuma namwe muze kuduha comment hasi hariya, niba ibyo bintu ndi buvuge hari murebe ko atari byo. Kandi uwo turi kumwe nawe hano araza kubanza kuduha amakuru. Naduha amakuru ngiye nyagaragaze kuri kamera hano. Ibyo aratubwira warabivuga uko abifite mu mutwe, ngiye ndaza kubibereka kuri kamera. Mfite impapuro nyinshi mugari wabandi ngo twaje Imana ibitabo, wagira ngo meze nka Rukeba cyagiye aragiye kuburana ntuza ubwigenge. Ajya ni Rukeba. Rukeba wuhe ubwo? Ni umusaza witwa Rukeba muri za 59 za ngahe yashaka kujya kuburana ubwigenge. Afite amadosiye rero. Iyo umuntu afite amadosiye menshi baravuga ngo meze nka Rukeba. Ahubwo ibibonye n'ibikeye. N'ibikeye. Niba ngombwa byose nzabizana. Yego. Kuko ibiri mu kuri kose tubiri tw'ingenzi ndadufite hano. Uranyumva, nawe niba uri n'umugenza cyawe ukaba uri n'umushinja cyawe ukaba uri n'umucamanza, nawe nyaboneka wumve ko ibyo ndi kukubwira ntabwo nabitoye ahantu mu kirere, ahubwo byavuye muri sisiteme, muri sisiteme y'urukiko. Bivuze ngo ibi ngibi biri muri sisiteme, hatagira uvuga ngo hari ahantu nabikuye ahandi, ni muri sisiteme. Ngira ngo rero twatanga umwanya mutumirwa turi kumwe akatubwira, amara kutubwira mu magambo makeya, ubundi ngewe urupapuro ku rundi kimenyetso ku kindi. Yego, kuri nka gushyira ahagaragara. Reka tunyuremo muri make atubwire byageze aho bateza cyamunara, byagenze bite kugera inzira imuganisha muri cyamunara n'uko byagenze byose. Naho bigeze uyu munota. Yego, uko byatangiye kugira ngo bigere muri cyamunara, igihe bafatiye inguzanyo barafasha ngahe, bigenda bite, batubwira. Murakoze kuko Setora amaze kubivuga ku bahesha b'inkiko bagendereye kwiba abaturage. Kuri uyu muhesha w'inkiko Kwizera Darius sinange gusa, ni benshi ahemukira, ariko ndivuga nabo benshi ahemukiye, mfite ibimenyetso byinshi nabavuga, ariko uyu munsi ntabwo bantumye ngiye kuvuga ku ruhande rwanjye. Ariko arahemuka ugasanga arashyigikiwe, niko nabivuga, kuko amakosa akora agera mu rukiko ugasanga barayashyigikiye. Ku kibazo cyanjye mbere y'uko nanagitangira, nabanza mbwira abatwumva ko uyu Kwizera Darius nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga, kuri njyewe ntabwo namubara nk'umuhesha w'inkiko, ubwo ni umuburanyi ku ruhande rwacu. Yizinze mu manza z'umuryango wacu kuva muri 2018 kugeza uyu munsi, njye simubara nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga, ni umuburanyi wafashije mukuru wacu kutwambura isambu twasigiwe n'ababyeyi, n'uyu munsi tukaba twarayatswe
ayihesha uwo mukuru wacu ni muri urwo rwego noneho amara kutuburanya akanaza ahubwo ngo niwuje kurangiza izo mwanza aba yaburanye twaje gutungurwa ku itariki ya 23 z'ukwa 9 muri 2021 aho nari nagiye ku kazi mu gitondo kare najyanye na madamu yagiye mu gukemuza ikibazo ku kabatwa nje nakoreraga Nyabihu ku karere icyo gihe muzi ko abakozi ba leta batangiraga akazi saa moya twe rero twari dufite imodoka yadutwaraga ikatuva ikaduhagurukana hariya kurapikire abatahazi naho bita kuri Kamuhoza hamwe na ubu stade ubworoherane hano hafi ya stade hari Fatima Hotel aho niho twahagurukiraga iyo modoka centre pastoral tere ntabwo ari hari twa iyo modoka yadutwaye imyaka irenga 5 buri gitondo niyo yatujyanaga tugahaguruka saa 12 n'igice cyangwa se na 40 ikihuta ku buryo saa moya twabaga tugeze ku kazi tugakora mu cyuma kuri iyo tariki rero 26 z'ukwa 9 uyu Kwizera yageze ya twahagurutse mu gitondo ndi kumwe na madamu n'abakozi twakoranaga niyo modoka aho byageze saa 12:40 ndamuhamagara nti banguka dore imodoka irahagurutse itaza kudusiga muhamagara naho hubwo kumbi ari hamwe n'imodoka nawe ari kurira duhita tugenda njya ku kazi nk'ibisanzwe nawe ajya gukemura ikibazo kukabatwa yageze saa moya n'utunota dukeye ibi mvuga abatangabuhamya bamufashije gukemura ikibazo bagera mu 8 barabyemeje babazwa muri ribu ndetse n'abakozi twajyanye ari n'umushoferi wadutwaye na konvoyeri we nabo barabyemeje ku icyo gihe twajyanye tugaguruka kuri apikire saa 12:40 icyo barabyemeza noneho we uwo munsi saa 5:04 yageze mu rugo agera mu rugo ari kumwe na mudugudu w'umudugudu wa Nyarubandi bahageze bahasanga abana babiri bato kuko hari mu kiruhuko basanga abana babiri mu rugo barababaza bati ababyeyi banyu barihe abana barababwira bati ntabahari uwo mudamu w'umudugudu ahita abaza abana ngo nimumpe nimero za mama wanyu abana barazimuha umva ntibari bazi ikigenderewe uwo mudugudu ahita ahamagara madamu abari kukabatwa ngo ngeze mu rugo iwawe ngo hari agapapuro narinzanye undi ati ntacyo unibuzanye agapapuro turagasanga twagiye mu gutaha ari ubwo urumva ntabwo twari tuzi ibyo ibihishe ibyo ntiyanamusobanurira uwo bari kumwe noneho kuko bari mu rugo bonyine n'iki bigaragaza ko ibyo mvuga ari ukuri uwo muhesha w'inkiko ahita fotorera uwo mudugudu iwanjye mu rugo ifoto n'amafoto ndayafite no muri sisiteme arimo aho bazanye bombi agahita mufotorera iwanjye mu rugo iyo foto ntitwabyitaho nayibonye mu gitabo cya expertise nge sinari nzi n'ibyabaye nabibonye nyuma mu gitabo cya expertise niho mu gutaha nimugoroba nageze mu rugo pasanga hari inyandiko ariyo naguhaye iri aho imbere ya isinyweho n'umuhesha w'inkiko wenyine noneho hakanasinywaho n'umusedo hepfo ho handitse ngo received by urumva ko ni ya nyandiko uwo Kwizera yamujyaniye ku kagari kugira ngo atereho kashe iyo nyandiko niyo nasanze mu rugo iyo nyandiko nyisanze mu rugo yanditse ngo nifatira bwishyu abanyamategeko barambwira ati ibintu ntibibaho ahubwo itabaza ubutabera nta nyiri umutungo ufatirirwa umutungo muri bene wo nta n'umwe uhari
iyo nama narayubahirije mpita ntanga ikirego mu rukiko rw'ibanze rwa Muhoza tariki 30 z'ukwa 10 2021 kuko ikirego cyavugaga ko hakozwe amakosa ko nta muntu ufatira umutungo w'umuntu adahari ngo bibiri mu ngingo ya 217 nimwo biri mu gitabo cy'amategeko imboneza mubano niba cyabuno cyaravuguruwe simbiza ko icyo gihe nicyo cyari gihari tugiye kujya kuburana Kwizera yamaze gusoma ya myanzuro ko twamureze ko yafatiriye urugo tudahari umutungo wanjye ari njye na madamu tudahari ahitamo gufata ya nyandiko iyo yindi bikurikiranye yandika hamagambo avuga ngo none ku ya 23 ngo tugeze ku murugo kwa naka ngo dusanze y'umugore we ngo none yanze gusinya kwiyo nyandiko n'umukuru w'umudugudu ashyiraho amagambo ayo mahimbano anabarasinya nkimara kubibona tugiye kuburana mbona ko ari inyandiko mpimbano bakoze maze ko inyandiko mpimbano ni inyandiko uba wongeyeho amagambo yandi iyo nyandiko mpita njya kuyimuregesha muri ribu binyura inzira ndende no muri ribu ageramo ashaka kugira ngo ikirego cyanjye kitakirwa ariko kuko abakozi bose abayobozi bose ntabwo bumva ikibazo kimwe hari uwo ashobora kugeraho yitwaza ngo barabanye mu kazi yakoze mbere abandi babibona bati ibyo si byo byanyuze inzira ndende kugira ngo ikirego gitambuke nongeye kubivuga ndetse nanashimira aba bakuriye urwego rw'ubugenzacyaha ku rwego rw'igihugu RIB oya ndavuga RIB ndashimira cyane uriya Colonel Jano Ruhunga wagezeyo nagezeyo niwe wamfashije iki kibazo n'umwasista we bambereye imfura ikibazo cyanjye bakirutse inshuro nyinshi gishaka kuri manganywa muri RIB ariko kuko bo bakurikiranye kuzuka kwacyo nibo ngukesha ikirego kimaze gufatwa muri RIB uwo SG wa RIB n'abamufashije mu icyo kibazo nabo nshima cyane baje kuko baje gukora iperereza inshuro ebyiri aho umu wa RIB wa mbere yari yarimanganije yashatse kugikarasa ngo gukarasa sans wite kugitesha agaciro nsobanuriye bari abo bayobozi ba RIB bagasanga ndengana kandi ubuhamya buhari bwose bongera gukoresha bakoresha ngo dosiye s'ubuseka hongera kubazwa ubwo ni dosiye yiyongera ku ya mbere iyo dosiye irakorwa tugira amahirwe iratambuka ariko no mwikorwa ry'iyo dosiye hajemo maparametre cyane kuko uyu kwizera rwose ubwo yaranyibwiriye ati nk'uru Rwanda nta hantu na hamwe wowe wansindira nubwo waba ufite ukuri kumeze gute nta na hamwe ushobora kunsindira yakubwiye gutyo yarabinyibwiriye n'ikimenyimenyi ndaza kubyerekana ko ibyo yambwiye koko ari ukuri ndaza kubibereka nyuma ikirego kimaze ku RIB irakirangije itanze ibimenyetso bifatika yibajije abibaza ndi kwihuta si ngombwa ngo ngire ariko ndaza kugaruka ku bantu babiri RIB yari yanze kubaza yashakaga kugira ngo mire nkahe bakingire ikibaba ikirego kiba kigeze ku mubushinjacyaha umushinjacyaha nawe ashaka kumera nkaho gikarasa kandi ibimenyetso byigaragaza nibwo nabwo nagiye ku rwego rukuru bakuriye rukorera hari munsi yo kwa Rando tugira amahirwe baratwakira hari umudamu rwose nshimira wakiye neza ikirego bambaye yumvise ikibazo ahita agiha umurongo ikirego umushinjacyaha wari wanze kucyinjiza arakinjiza no mu kucyinjiza uwo mushinjacyaha akoramo amakosa ikirego kimwe akinjiza mu buryo bubiri butandukanye anari ukugira ngo nge nkaba nari nabitekereje ko hari
anari wa wundi wagendaga akavuga ngo mu giclasse sans suite anari we bari basana babyumvikanyeho aho hamwe ngendega abantu batatu bakoranye inyandiko mpimbano uwo yari yareze umuntu umwe abo bandi babiri hubwo ariwo mudugudu na wa musedo wakiriye ibaruwa kanandikaho ngo received muziko muri administration iyo ushyikirijwe ikintu wandika received iyo uri mu kintu ntabwo waba uri mu gikorwa ngo usinye ngo received ibyo ntibibaho mu mategeko noneho ikirego cya kabiri noneho cy'ukuri agitanga nabo bandi yabareze ngira amahirwe mu kuburana ubwo turi nari nihuse cyakirego yabonye ko namureze nsubiye muri tebe muhoza cyakirego cyamaze kiri muri ribu iri kugikurikirana tugiye kuburana ndababwiye ni dore amategeko avuga ko iyo hari ikirego cya penali gishamikiye kuri civile bitegereje penali ikabanze gacibwa kuko nicyo kimenyetso nari mfite kizamfasha gutsinda urubanza ngaragaza ko yaje yashatse guteza urugo rwanjye muri cyamunara akoresheje inyandiko mpimbano ngezeyo nabwira umucamanza ahubwo ati wowe burana nta kindi ibyo bya ribu bireba ribu ngiye ibyo ndeba burana ndetse bigera naho bansohora mu ikibabaje baransohoye urukiko baransohoye mu rukiko no mu myanzuro y'urukiko uzarebe Kwizera Darius n'abavuka be baburanye bonyine muri rya burana rya bonyine nge bansohoye imana ukunda ikora ibyiza Kwizera nabo bacamanza imana ibahuma amaso ntibasoma kuri cya kimenyetso yanditseho kivuga tariki 26 z'ukwacyenda bavuga ngo yasanze mu rugwi wanjye madamu binanditseho urabibona biriho unabyereka abantu mu kuburana aburana avuga ngo ahubwo ngo njyewe ngo aza gufatira ngo iwanjye ngo yarahansanze ngo ngi ubwanjye mpibereye ngo yazanye na gitifu w'akagari kandi icyo gihe gitifu w'akagari yarari muri konje umva ibintu bibiri ku mucamanza umwe yitangiye muri sisiteme avuga ngo yahasanze madamu none mu rukiko aravuze ngo ninjye yahisangiye nyirubwite ariko urukiko rurarenga ngo aratsinze namwe aho hantu umuntu aravuze nasanze w'umugore we ageze mu rukiko imbere y'umucamanza ati narahamwisangiye nyirubwite urukiko ruti tubihaye umugisha uratsinze icyo kimbere ikibazo ngira amahirwe narajuriye urubanza ruracyategereje najuriye muri TGI yego nabwo uwo mugabo agashaka kuruburanisha ku ngufu vuba vuba kubera rwa rundi nakubwiye ko twanyuze inzira ndende zo muri rwa penali rutarinjira we agasaba ko ruburanwa vuba vuba ngo penali zaze kuza yaramaze gukora ibyo akora oya byapfuye lo penali siyo civil aneta ngira amahirwe kubanza urwinshinja bya uri mboneza mubana kuko zombi ni imanza ebyiri ariko zikomoka kuri ikintu kimwe ngo lo penali siyo civil aneta agomba kubanza kuranishwa inshinja bya imboneza mubana ikaza nyuma rwose noneho muko kunkiraho pressure afatanije n'umucamanza wari urufite wa mbere w'umudamu bigeraho mwihana naramwihanye ugiye kunkora ntari byo ndamwihana ngira amahirwe hazamo ubu ni perezida wa nibakiri perezida wa TGI niwe warufashe ngezemo mubwiye ko hari ikirego cya penali kiri gitegereje kuburanishwa ahita afata umwanzuro uko iyo civile igomba gutegereza penali ubwo amahirwe ababaye nkabonetse noneho tugaruke kuri penali iyo yari civile yayindi namureze nza kubonamo ya nyandiko mpimbano yakoresheje tugiye kuri penali noneho hari ikibazo iteye penali se
cyangwa ubwo duhite dusesengura ibyo tumaze kumva umva urwo ngurwo rurepend rurategereje rurategereje rutegereje ku muntu watsindiye kubimenyetso bibiri bivuguruzanya noneho no muri penali naho harimo akarengana ngiye kukubwira tugiye kuburana penali ubuhamya bwose ndabugaragaje kuko urumva ribu kugira ngo procureri yemeze kwinjiza ikirego nuko ibimenyetso byose byari bihari tuburana iyo civile nayo uwo tuburana kwizera yari yavuze ngo ngo mwemwitegereza penali ngo nziko penali zaba classified ngo bazayikrasa ngo ntabwo izigera iburanishwa ngira amahirwe mw'ibyo burana perezida wa TGI ahita amubwira ati ikirego cyarinjiye dore ubwo nimero zacyo ngize yego niho rero nawe yahisa asubika urwo ngurwo tuje none uko ikirego cyari kinjijwe ibimenyetso byose twarabitanze nababwiye ko hari ubuhamya bwabo twajyanye abakozi twakoranaga hari ubuhamya bw'umushoferi wadutwaye na convoyeur we hari ubuhamya by'abantu batanu bafashije madamu ikibazo kukaba twaye yagiyemo yari yagezemo mu masaha moya ubuhamya bw'abantu munani bose bwemeza ko madamu twari twajyanye ndetse tukagira muri Nyabihu samoya noneho abo ngabo bo kukabatwa harimo umukuru w'umudugudu wakemuye ikibazo aduha ubuhamya avuga ko iyo tariki madamu yiriweyo ari kumufasha gukemura ikibazo ubwo buhamya ndumva nabwo muri sisitemu burimo nabwo urabufite noneho kwizera nabo bafatanije babandi batatu navuze harimo babiri harimo sedo wa kagari na mudugudu babonye kukabatwa baduhaye ubuhamya buhamya ko birirwanye na madamu nabongera guhimba ubwa kabiri nabwo urabubonamo bavuga ngo uwo meti ngo kwizera ngo na nuwo sedo ngo nundi mudamu ngo mibereho myiza ngo bageze mu rugo ngo basangayo madamu baba bakuruyemo uwo mudamu wundi bamuzanye mu kibazo fere sociale aye oya ni so baba babandi ba byamibereho myiza mu mudugudu ba parasocho sinzi ntabwo nibyo nibyo niko babiri voilà awo ngushinzwe imibereho myiza bamushyizemo mu kujya gukora ya dosiye y'ubusekana ngaruke nk'inyuma nawe bamuhamagaramo bakurikije bwa buhamya abo batanze bamuhamagaye umudamu aragenda ababwira ko atigeze kwituru ya mbere amakuru yaduhaye yabarijwe kuri station ya Cyuve ahageze baramubwira ngo wowe sinya ubu buhamya buhuza n'ubwo abandi bagenzi bawe basinye umudamu bamusinyisha atumva impamvu yabyo mu kuvayo aduha amakuru ati mwakoze iki ku buryo bansinyishije ku bintu by'iwanyu nkibimenya rero ko bamusinyishije ku ngufu mpita nanjye nongera kwitabaza ribu nyisobanurira ikibazo uko giteye niho ribu yohereje ya baba ndi gukora dosiye y'inyongera mu gukora dosiye y'inyongera uwo mudamu ahakana avuga ati ngiye waba bantu nubwo bavuze ngo najyanye nabo ntabwo nari ndi kumwe nabo nari narabyaye ubwo buhamya buhakana tugiye mu rukiko dusanga barabukuyemo mu kuburana dusangamo bwa bundi bwa mbere bamusinyishije atemera abuvuguruza n'ubwa kabiri ubwo yabuvuguruzanyije turabubura mu kububura umucamanza agendera kubwo avuga ngo ngewe ngo nemeye ngo ubwo buhamya kandi urumva uwo muntu sinari kwemera ubuhamya bwe ntarigeze mutangaho umutanga buhamya ariko urwo ruhande bari bamutanze umutanga buhamya ariko mu gucura ubanza acura ubanza avuga ngo ubwo buhamya bwe bwa bundi bwa mbere kuko ubwo muri dosiye y'ubusikabare babukuyemo ashingira kubwo bwa mbere ndetse no nakora n'akandi gashya mu rwo rubanza aho hahandi nababwiye ngo nahamagaye madamu turi kurapikire ngo ihute imodoka itagusiga akita bari kumwe n'imodoka tugiye guhaguruka uwo mudamu uwo waciye urubanza avuga ngo yitabiye mu rugo ngewe ntuye mu kagari ntuye mu mudugudu wa Nyarubande akagari ka Rwebeya umurenge wa Cyuve aho twahagurukiraga ni mu mudugudu wagira amahoro
akagari ka Mpenge umurenge wa Muhoza niho madamu yitabiye turi kuvuga ngo dore imodoka irahagurutse na wayigezeho kugira ngo anakunda turenganye afata mu mwanzuro avuga ngo twe dutu ngo madamu yitabiye aho ngaho agaragaza ko ariho dutuye icyo ni ibintu bibiri yaduhimbiye ahimbaho ntuye kugira ngo anasanishe na core history dufitemo zigaragaza aho madamu yarahagaze ikindi core history dufite twagize amahirwe ribira zishaka core histories dufite zose zigaragaza aho Kwizera yarari zigaragaza aho Mukunze Node niba ari Sedo aho yarari ndetse n'uwunyura rukundo aho yarari kuko bavuga ngo Samo ngo bageze mu rugi wanje hagati ya Samo yana sambiri ayo masaha hagati ya Samo yana sambiri uwo witwa Mukunze Node yarari mu murenge wa Muko uwo Kwizera Darius yarari mu murenge wa Muhoza hatuye uwo mudamu w'umudugudu yari yagiye kuri burubaho kukarwasa murumva aho dutuye bari bahata ntanu witabye telefone yegereye aho ngayo mwayo masaha tukibaza tutese ko ubuhamya bwose bwa core history bwari buhari ibimenyetso byose bihari ahubwo ikibabaje ubwo buhamya bwose bwa core history arabwirengagiza arondora mako kandi ko kudutwerera ngo dutuye umurenge wa Cyuve noneho hakana n'ikindi nacya kimenyetso gikomeye cyo minati y'urukiko aho yivugiye ngo mu rugo yansanzeyo nibwo avuze ngo ubwo ndatsinzwe ngo madamu ngo yarari mu rugo ngo bamusanze mu rugo ngo nubwo buhamya bw'uwo mudamu yavuguruje ngo nibwo arashingiraho aramuntwerera ngo ngiye bamutanze umutanga buhamya kimara kubona ibyo bintu narajuriye ariko kuwomburana nawe yanyibwiriye nongere mbisubiremo ngo mwuru Rwanda ngo ntano namwe mu rukiko wansinda ubwo ni imanze ebyiri n'ebyiri dufitanye ebyiri icyo nakubwira icyari gishatse kuvuga ko ibyo yavuze koko ari ukuri nuko muri civile yatsindiye ku bimenyetso bibiri bivuguruzanya umucamanza arahumiriza ngo aratsinze tugeze muri penali ubuhamya bw'abantu umunane bwose buhamya ko madamu yari ari kukabatwa umucamanza arabwirengagije amakuru y'histori yose agaragaza aho abo bose bari bari arayirengagije yirengagije ubuhamya bw'uwo mutanga buhamya ubwabo bazanye mu ngewe ntanazi uburyo yajemo aramuntwerera ngo ni ngewe wamutanze kavuga ndi koko rero ibyo yambwiye ni ukuri koko nubwo ibyo bimenyetso nabiberetse mbifite ariko nta namwe mbitsindiraho kanaba mfite ubwoba mvuga nti rero urubanza ruri tariki 10 z'ukwa karindwi kunone ibimenyetso byose nabibonye na bwa buhamya bwa kabiri bwa wa mudamu hakana ribu nagize amahirwe ikongera ikabunshakira ikabumpa ko nabushyize muri sisiteme ndi buzongera kwirengagizwa reka dusesengure ibyo dufite murakoze kugira ngo n'abakunzi bacu badukurikire barebe aho kuri kubyo uvuze niba kuko tubifite muri zima twakuye muri system kambasabe bakunzi bacu mukurikire neza mukurikije nibyo yavuze murebe ko bijya gusa nibyo ngiye kuvuga hano dufite urupapuro rumeze rutyo urupapuro nirwo yavuze mbere yarwanditseho ngo inyandiko yerekeranye n'ifatira bwishyu ni ya cabinet d'huissier de justice professionnel maître Kwizera Darius baba bandi barangiza imanza b'umwuga ku buryo bwa kimwuga batari babandi bazirangiza batari ab'umwuga uyu ni huissier de justice professionnel maître Darius Kwizera ni nyandiko yo ku ya 23 z'ukwa 9 2021 aho ya ibyo bavugamo nyine ni umwirondoro avugamo ubwoko bw'umutungo ngo byabisabwe n'uwitwa Pierre Nshizirungu ubwo niwe wagombaga kwishyurwa Kwizera rero ajya gufatira umutungo kandi urubanza rukimurika kugira ngo
uyu nguyu Pierre Nshizirungu yishyurwe ariko ibya bikora urubanza rukiri mu rukiko rutaraburanishwa ahageze yasanze nkuko yabivuze kukurabona ko ntantu basinye nk'umuryango ari umugore we cyangwa uyu mugabo Martini Martini nde ugiye kuvuga amazina se uyu mugabo nkuko yabivuga ariko hano hasi Sedo Sedo wa Kagari yaranze ngo received by bivuze ngo uko rwavuye kwa Maître Darius rwagiye kwa ku Kagari rumeze rutyo Sedo yakira kwa bibonye aramwandikira ati received ubasanga no Kagari urupapuro ruhari kwa Kagari niba ruhari rero nuko uyu yarujyanye atabonye banyira umutungo abijyana gusya gusa yifuza gikashe niyi ngi yayiteraho afere birarangiye ariko nkuko yabivuze aha bagaragaza ko ngo bari bagiye Kabatwa ngo ni mu murenge wa Kabatwa nyine mu karere ka Nyabihu we n'umugore we bagiye mu gitondo uyu Darius ngo yageze asanga badahari sanze badahari rero ajya gusinyisha kino kwa Gitifu amaze kugisinyisha uyu aza kumenya ko bageze iwabo none bakaba bagiye guteza icyamunara bakoresha inyandiko mpimbano bwarakeye nkurikije uko nabyumvise ajya kurega agiye kurega ngira ngo yagiye kurega muri ribu buri inyandiko mpimbano agiye kurega haboneka urupapuro rusa na rwa rundi maze kubereka ariko rwo ruriho indi nyandiko uro ni inyandiko iri hano y'ikaramu niyiri hano y'ikaramu kuri rwa rundi ntayihari kandi tariki n'imwe hano handitse ngo none tariki ya 23 z'ukwa 9 2021 twari ku nzu ifite nimero izi ngizi ngo twari kumwe n'umugore Musabe Maria sibyo umugore wa Martini nta kibazo kirimo ariko ngo yanze kudusinyira dontacte uisiye professionnel Maître Kwizera hano hasi undi yandikamo ngo umukuru w'umudugudu wa Nyarubande Nyirarukundo Clementine arasinya hano hasi nanone rwa rupapuro naberetse received yo kwa Gitifu wa Kagari niyo bafashe bandikamo aya magambo kuko bari bamaze kumva ko barezwe noneho kugira ngo urunguru ariko rugira agaciro bigaragare ko yasanzeyo Dusabe Maria ariwe mugore wa Martine akirengagiza ko mu byo nanumvise uyu Dusabe Maria kuri izi tariki 23 z'ukwa 9 2021 yari ari ku Kabatwa iyi nyandiko mfite hano niyo umukuru w'umudugudu wo ku Kabatwa umudugudu wa Murambi iravuga ngo njyewe Musabyimana Jean de Dieu umuyobozi w'umudugudu wa Murambi ndemeza ko uyu madamu Dusabe Maria Esperance wa mudamu kuri 23 z'ukwa 9 2021 ya tariki bavuze yiriwe Murambi umudugudu wa Murambi mbere y'umuyobozi akemura ikibazo cy'uburengerere bwe buri ku murima uherereye kwa Ihori Ndengera no gutera umuti ibirayi bye byari muri uwo murima umukuru w'umudugudu Musabyimana Jean de Dieu arabisinya ashona nimero ze za telefone ku Kagari nabo bati natwe ubuyobozi bw'Akagari ka Cyamvumba turabyemeza baremeza ko uyu Dusabe Maria Esperance bavuga ko yari ari mu rugo bamusanze mu rugo uyu munsi kuri 23 z'ukwa 9 yari ari ku Kabatwa sinzi uburyo rero umuntu yaba ahantu habiri icyarimwe bakimara kubona iyi nyandiko kuko inyandiko mfite hano ebyiri
ubu ni ubuhamya bwa mudugudu wa kukabatwa muri Murambi ubu ni ubuhamya bwo muri Nyarubande ubuhamya bwatanzwe kuri 15 z'ukwa mbere 2021 na 2022 mu kwa mbere ubu butangwa ku tariki 6/5/2022 uvuga ngo ubuhamya bwaje nyuma y'ubu ubirebe neza hano hariho n'amakashe ya noteri uru ri notifiye uru ririho kashe ya sedo wo mu kagari rwo rugira ruti ngewe Nyirarukundo Clementine umukuru w'umudugudu wa Nyarubande ndemeza ko 23/9/2021 mu gitondo nasanze nanjye nageze mu rugo kwa Musabyimana Martin ndi kumwe na Sedo w'akagari ka Rwebeya na mibereho myiza ndetse na Maître Kwizera Darius w'umuhesha w'inkiko dusangayo umugore we witwa Dusabe Maria Esperance tumushiriye inyandiko yifatira bwishyu arayifata yanga kuyisinyaho mukuru w'umudugudu wa Nyarubande Nyirarukundo Clementine arabisinyira izi nyandiko ebyiri zirashira umucamanza mu rujisho mukuru w'umudugudu aba bombi ni abayobozi ubu ni umudugudu wa Murambi ni umudugudu wa Nyarubande ufite ukuri imbere y'ubutabera ubwo ninde umucamanza rero yakagombye kwinjira muri ibi bintu akajya kuri tera akajya kubaza umucamanza akajya kukabatwa akamenya kuko niba uyu Dusabe Maria Esperance kuri 23 niba yarari kukabatwa cyangwa se akajya hano ariko ngira ngo abanje gukabatwa niho byasobanuka akabanza gukabatwa bakamwemeza ko ariho yiriwe agajyanye na rubande nabwo akabaza uburyo uwo mugore yari ahantu habiri ku isahimwe cye niko mbyumva nk'umusesenguzi noneho yakomeje avuga ko hari n'ubundi buhamya bw'abantu umunani ntabwo umuntu wari uri mu rubanza kukabatwa mu mudugudu mu kagari yabura abantu birirwanye muri uwo mudugudu aha niho umucamanza yakura ubuhamya bwemewe noneho bigatuma ubu bw'uyu nguyu w'Inyarubande buteshwa agaciro noneho na za nyandiko twarebye mbere nazo zigata agaciro ikindi yanatubwiye ni uko yavuze ngo ubwo buhamya bwose bw'abo bantu bo kukabatwa buri muri sisiteme nta n'impamvu rero yo kubwirengagiza kuko abantu babiri batanga ubuhamya bw'umuntu umwe aho yari ari ku isaha imwe ntabwo bikunda uwo muntu yakagombye kuba ahantu hamwe yahava akajya ahandi ibyo nibyo byo nawe nibavuga ngo yari ari ahantu hamwe ari umuntu umwe ntabwo byaba ari byo ikindi numvise kiri mu rujijo muri uru rubanza rwa Maître Darius na Martin ni uburyo muri Matoreo muri Ninate cyo byo ibi byose nababwiye ko nabikuye muri systeme byose nabikuye muri systeme na n'ubu n'undi wajya kubireba yabisangamo hano ni iburanisha ryo ku ya 23/11/2021 aho miburanisha y'imanza z'imbonezamubano haburana Martini na Nshizirungu Pierre Claveri na Kwizera Darius inteko iburanisha abacamanza barimo hano barahari n'umwanditsi arahari ariko ndabona imyirondoro y'uburana ituzuye gusa ndareba inyuma hano arakantu mubona naciye umurongo hano kano kantu naciye umurongo ni ikibazo cyari kibajijwe Maître reka nsome bine byose biri hano uruhare rw'umuburanyi uregwa umuburanyi akaba ari Kwizera Darius ikibazo amafaranga 80,000 asoba ngo barimo bibaza uko asobanutse igisubizo shobora kuba ari Darius wasubizaga ngo akomoka kuri expertise yakoreshejwe ubwa kabiri niba ari Darius wasubizaga niba ari Martin ati ubwa kabiri kuko iya mbere yari yataye agaciro
uko musabye imana yari yara yahagarikishije irangiza ry'urubanza noneho haza gukorwa expertise bivuze ngo uruhande ruburana na Martin indwo rwagaragaje ko ari amafaranga akoreshejwe ubwo birumvikana ni Maître Darius kindi kibazo PV yifatira uko musabye imana ataryemera ryakozwe rite Darius ati ryakozwe ahari hari umukuru w'umudugudu ndetse na executive secretary w'akagari kuko habanza kwemezwa niba umutungo ufatirwa uhari niyo mpamvu muzabona inyandiko abayobozi twavuze bahagararaho hano bagaragaza ko muri ya nyandiko yavuze ko hari umugore we wari musabye imana Martin waruhibereye dore ngize hano yagaragaje ko ngo yarari kumwe na Agitifu akagari Agitifu na Sedo n'umugore wa Martin dusabe Maria kwize nka metre kwizera ariko umugore dusabe Maria akanga gusinya yarahari hano mukuburana mu rukiko avuga ko ngo yasanze umugabo musabye imana Martin ari uri mu rugo ibi ni ibintu bibiri yivugira Hametre abesha hano yasanze y'umugore yanga gusinya dusabe Maria Esperance yanga gusinya hano mukuburana avuga ko yasanze yo musabye imana Martin mucambanze nyakubaha rwose ivuguruza umuntu yivuguruza mu mvugo abadafite ukuri keretse niba bya mbere yarabyanditse ari umwana hano akabyandika amaze gukura amaze kumenya ubwenge noneho bikabyumvikana ko bwa mbere yari atakamenya ubwenge Ewa gomba kumbaza uru warwanditse ryari urarwanditse ryari None se ubwo muri aba bantu babiri ari musabye imana Martin n'umugore we dusabe Maria Esperance ninde koko Darius na mudugudu basanze mu rugo kugira ngo tubone uko kigaragara nta numwe reka tunakomeza ndumva tutakana gitinze uko cyo ntabwo tugitinda ibyo byo birumvikana ntabwo twana gitinda rwose birumvikana ntabwo ahubwo bizagenda bite ku buryo abantu bo mu nzego zibanze barekeraho gukorana n'abantu b'abanyamafuti nicyo ndashaka ko dusorezaho niba Gitifu w'akagari ahamya ko yajyanye n'uwo muntu Sedo w'akagari akabihamya mu nyandiko zigabwa urukika bihamya bo kubisubiza njyewe abifitemo nyungu ki bizarangira hano nari mfitemo n'imvugo zo kuri ribu oya ibyo singombwa ko tubigarukaho ariko umucamanza twatangaga inzira yo kubicamo ni ibintu byoroshye kandi byumvikana ahubwo ikiriho nicyo kibazo twakagombye gusubiza tukakira kuko ibi byose biri muri system yego biri muri system ahubwo uti ni gute ako karengane kazava mu baturage mugiye na mudugudu yemera gasinya ibintu na Seda kabisinya ariko Seda we ntabwo nanamurengaje kuko Seda we ntabwo yasinye ntabwo yapruvye ibyo bakoreye kuri tele we ntabwo yapruvye ibyo bakoreye kuri tele yasinye ibyo bamuzaniye yasinye ibyo bamuzaniye kwa byakiriye yego vuze ngo mu kagari iyi kopiriyo yego yari kwiriyo ibi bitarimo birashobora kwiriyo bitarimo kuko iriyo birimo uko nabyumvise ni ya yindi bino batarabyandikamo ya mbere ari nayo babaregeye mu rukiko kumva rero niba abayobozi bo mu nzego z'ibanze mudugudu yirengagiza ibintu akemera agasinya ko runaka bamusanze mu rugo adahari kandi ari umuturage wiwe umuturage yari ari ikantarange Nyabihu ntabwo ari hano hafi ngo yasimbutse afata akamoto ahita agaruka asubirayo ntabwo byakunda Nyabihu ni kure kabatwa ariko n'umudugudu yatekereza ko ejo atazaba ari umudugudu azaba hari hundi azaba hari hundi nyine nawe niba babimukoreye se wese wamugaye nabikorerwa azi ko azagumaho nabikorerwa ntabwo ari byo ntabwo ari byo twagaruka kuri aba bantu ko ari batatu n'uyu w'imibereho myiza bwa mbere baramushutse aragenda kuri ribu baramusinyisha nawe arabyemera cya gihe Marite yagiye kuri ribu i Kigali jano uriya jana akategeka ko bongera bagasubiramo dosiye bagakora dosiye z'ubuseka uyu mugore akaza kongera kubazwa ubwa kabiri ahita rero harahakana yarabihakanye okay. ko bamusinyishije ibyo byose ni ibimenyetso bigaragaza ubufatanyacyaha mu gukora inyandiko mpimbano no kuyikoresha 4A usage de fond to kuyihimba ukanayikoresha bifite uko bagiye ni cyaha ni hagati y'imyaka irindwi ariko itarenze imyaka icumi nyabuneka
kugendera ku mategeko umuturage akarenganurwa bitwaye iki hari ibintu bine hari ibintu bine nkunda kubona bigaragara mu nkiko hari ibintu bine nkunda kubona bigaragara mu nkiko ibintu bine iyo ufite ukuri iyo ufite ibimenyetso ufite ukuri yego sibyo se hari ibyo ngaragaje kandi ibimenyetso iyo ufite ibimenyetso buryo ufite ukuri ariko iyo udafite ukuri iyo udafite ibimenyetso urukubyumva ubu ufite ikinyoma ariko ufite amafaranga urukubyumva ni ibintu bibijyana ibimenyetso bijyana n'ukuri ikinyoma kikajyana n'amafaranga yego amafaranga agenda ari kurimbura yagenda ari kurimbura ibimenyetso bikabura uko birimbura kandi nibyo byagombye kurimbura ukuri kukajya ahagaragara ariko noneho iyo amafaranga abonetse ikinyoma gihabwa intebe nyaboneka abarenganura abantu mujye mubarenganura rwose ibi kubyumva n'umwana w'urinja yabyumva nta muntu umwe ntiyaba ahantu habiri icyarimwe ntabwo bishoboka noneho hari izo za core stories zitandukanye abantu bavuganaga kuri telefone ko saa moya bari kwa Marite mu rugo kuri icyo kiburanko cyangwa se waberaga icyamunara kandi umwe icyo gihe bahamagara umwe yari ari mu muko undi ari kukarwasa undi ari Muhoza abo bantu bari bari inyarubande gute bari ahantu hatatu hatandukanye nacyo ngira ngo ni ikimenyetso gikomeye cyo kugenderwaho nta bantu batatu bagomba kuba ahantu hatatu hatandukanye ngo bandike inyandiko bavuga ngo bari kumwe mu mudugudu umwe nicyo ni ikimenyetso kigaragaza ko babeshya ikindi wenda nuko cyo nta n'uwanagishingiraho burya ababurana ari babiri umwe abayigeza nkana kandi nta n'uvugira undi neza hari aho twumvise bavuga ngo Maître Darius yaravuze ngo njyewe sinshobora gutsindirwa mu rukiko rwa Musanze ngo ni muri uru Rwanda sinatsinda muri uru Rwanda ikindi kinagaragaza ko ibi bintu birimo ikintu cy'akarengane ni uko ibintu byaravuye mu murenge ribu y'umurenge babiniga bakabiniga kuri ribu y'urwego rw'akarere hanyuma umugabo agashiri ku bute akigira i Kigali ibintu bakongera bakabisenya bakabitangiza hasi sibyo harimo ukuri bafite uburyo babisesenguye bakabibona noneho bategetse umushinjacyaha kongera gukora icyo kirego nawe arakirengagiza akirengagije wa muturage arongera asubira i Kigali erega abaturage bazajya barenganurwa n'abayobozi bakuru b'i Kigali gusa twese turajya turajya i Kigali noneho ageze i Kigali ubushinjacyaha nabwo burategeka ngo parike ya Musanze twese turadukemurirwa ibibazo tugeze i Kigali turajya turakemurirwa ibibazo ariko tugeze i Kigali ntabwo byakunda i Kigali koko ntabwo byakunda none se ko uyu muturage turiho dufasha dusesengura ikibazo cye ko nta nzego atagiyemo muri Musanze hano ariko yagize gutya yambuka mukungwa aragenda ashoronga arayimanuka yinjira i Kigali agira ku bayobozi bakomeye abagezeho baramwakira bamwakiye ikibazo cye bagiha inzira bagiha umurongo baramworiyata agomba kunyura kandi birakemuka akaba ategereje yewe ngo bategetse n'ubushinjacyaha bwo ku rwego rw'akarere ngo mufate icyo kirego cy'uwo mugabo harimo akarengane nibwo umushinjacyaha nawe yagize imbaraga zo gufata cya kirego agijyana mu rukiko ngo arategereje reka turebe ashobora gutsindwa kuko hari umugabo ngo bavuganye ngo ntashobora gutsindwa muri icyo gihugu turi ko azatsinda tubitega amaso ariko umucamanza twatanze ibimenyetso byose nyaboneka mujye mushiri ku bute ujye muri sisiteme akantu ku kandi byose ubisome narindi kukubwira mu kandi kanya cyagiye mu kiganiro twagiranye ese ibibazo byose zajya bikemuka byahawe nyakubaha perezida wa repubulika none se nyine iyo ubonye bakugoye erega ni nacyo cyiza cy'imiyoborere myiza kandi mpora migarukaho imiyoborere myiza iyo umwe akunize undi agukuramo yangoye yagushizemo urabyumva ni ukuvuga ngo rero niba umuturage agutakiye ataratega mukiri kumwe mu mudugudu ntumufashe muri mu mudugudu ntabwo uzamufasha yamaze kwambuka intara yagiye mu yindi ntara sibyo se umuturage ntako yimereye ariko akenshi baba bavuga ngo uriya singwa azamenya i Kigali ngo ntararenga no kuri mukungu ngo uriya ngo reka tumukubitire mu gafuka ubundi tumwihorere batazi ko abaturage benshi bamaze gukerebuka sibyo akagenda
kandi urumva ko yageze ikigara abayobozi bakuru twemera muri iki gihugu bakamwakira uwo muri ribu yaramwakiriye no kuri parike baramwakira Janon ni wamwakiriye Janon ni wabanje kumwakira Fandi Janon ni wamwakiriye ikibazo cye acyohereza umuntu ugomba kucyakira kandi byarakozwe bategeka ko dosi ijya mu bushinjacyaha igahabwa urukiko bigeze mu bushinjacyaha nanone barayinika bayiniza wa muturaga rongera ahaguruka yigira i Kigali kuri parike generale nanone ikibazo cy'abarongera bategeka umushinjacyaha ni Musanze icyo kibazo cyakirukiye cyane mu rukiko nibwo yakijyanye mu rukiko kwa muturaga arategereje katubitega amaso katubitega amaso wasanga ubwo hari yageze iyo hejuru hari icyo bizatanga nubwo n'abandi bamukanira ko adashobora kubatsindira muri iki gihugu cy'u Rwanda ubwo hari impamvu imwe cyangwa iyindi umuntu avuga ntushobora kunsinda buryo abantu babura nari babiri umwe bayigiza nka sibyo cyane kabone nubwo ufite ibimenyetso undi atabifite ariko burya uzarubare urwo rugamba rurangije usankeka ko ari iterabwoba yamushyiragaho ngo ntago yamutsinze mwakinira igihugu cy'u Rwanda muci intege no kumuci intege nta umeze ari cyo ntekereza mwakinira igihugu cy'u Rwanda ngira ngo ibyo nsesenguye nawe urabyumvise gusumbya uko n'abacamanza babyumvise niba atari ukubyirengagiza gusumbya umucamanza waruciye uko yabyirengagije ariko ufite icyo wumvisemo reka tubitege amaso rero turebe tuba dutunga agatoki kugira ngo zina nzego zidufashe noneho umuturage yere kurengana kuko iyo urenganije umuturage ejo niho uzarengana cyane ejo bundi nundi ejo ninje ntabwo ari byo rero ahubwo buri muntu wese yagombye kuba reka dufite na siroga nziza buri wese nabi ijisho rya mugenzi we dukumira n'icyo kitaraba dutangira amakuru kugiye kandi vuba uwo mudugudu wemera gusinya ibintu by'ibihimbano se dugateraho amakashe utazi ahantu ibyo bintu babihimbiye niba ari simbizi niba ari uwo gukabatwa wakoze amakosa niba ari uwo muri nyarwanda wakoze amakosa kuba mucamanza ngo haya akayira utungiye agatoki shaka iperereza kuri perereza rushaka amakuru hariya kandi ukuru uzakubona urakoze cyane urakoze cyane turabashimiye